I super you may go to Paris. Why are you in a two away? Arrow. My eyes are more. How come on? I'll go to me and cover and go to the garden where most are telling me to get on with him with that. How come we? You're still on my sofa. Yeah, I'm here. You're here. I'm here. Nem moro jeri ko ore burwanyo ndo mamaje yakunara gusaza so ambere umuchetse mukunda hobi namubonye none ore ba moto umeze ngo gari ba ponda ponda mushumusa oya skameze nguri mo kunyunyuza ikinyomoro natama afite araje akamutangira bitubona kare nemo umva ngure sore nemoro jera su niwe na bikubwe ngo ni nemoro jera ngare baba we Não sei se você está fazendo isso. Não sei se você está fazendo isso. Não sei se você está fazendo isso. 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 Mugoro ra gukunda nta mwaka washirata kure. Ah, nsaka musimutsu buzunga kinso. Mane yeah. Je muka interview ro. Iya muri interview. Eh, kwane. Kwa yago mane yeah. Kwiho. Yego akorera hari rose. Eh, muri ya. No ba hari. Ako, ako zikoniye za kwone mozo kai ngongo mane ngavuka na khima zo kai ni yanze. Kwa no samara nomba. Yago musore. Mugira tare ko rabine akore smart karo na hari byo pe. No kore ko. Na rimane sawa. Na gane byo rose. Neko. Ni sa ari ko mangumuge. No, leo, leo. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Yeah, the champion, the bad man, the conductor, the vibrator. I live the love, I love the life I live, and I love the life I love. Yago Badman, champion. Eh? Leo the Hustler, the top shatter, Kavatiri, the top shatter, Nim Roger, the top shatter, Benz, the top shatter, Vola, the top shatter. Eh? Tingi, the top shatter, Ungano Kunzwe, the top shatter, New Styler, Nim Roger, Trocoach, Nim Roger. Fresh your go. Mezavites. No name, my Mezavites. Ewan, and the cool and liquid chango cha danche, a couple of make of ziggies. Kahe, a coca cup on the cool. Ain't man, ain't any bring, and I must have no fra. Nico, how are you? Aya mazabona amafaranga inyama ako se musaza muri iminsi ntago ndi kukubona uherere abana muri iminsi rero mba tsigaye mfite apartment naguze ku ntuze rero mba nibereye tu nibyana nyine twifunze nibyana mwifunze cyane a nimuroje ubundi abantu ibwira abantu neza nimuroje ni muntu ki faranze ni cyacyamamare cyabo wa muhungu wabo w'abanyarwanda baherereza ibyo abakeneye mu gihe cyabyo mubize se mani yago Ya, nkuko bimona rero iyi ni Nim Roger agiye kutubwira ibintu byinshi ku buzima bwe abantu benshi bagiye kumenya amateka Nim Roger batari bazi Nim Roger uyu munsi nibwo tugiye kumenya Nim Roger Nim Roger watangiye ryari comedy ah man iyo ngiye kuvuga igihe nabitangira biragora wahereye ku biharise tangira nyine umusore ugenda muri benzi wayibonye tangire na hera ku bihari man ndikuvuga igihe watangiye gukora comedy
ni ryari man natangiriye comedy muri korari nk'abandi basane bose nyine tugenda dukura muri korari comedy watangiye muri korari bigenda bizamuka kugeza iki gihe nyine man ashize imyaka myinshi cyane ashize nk'imyaka 2 se nk'imyaka 2 reka tujye ku cyango wambaye kugo abantu babanze basobanukirwe neza icyango bere kamera mama hera kuri kweto hera kuri kweto nimuroje uru rukweto wambaye ndi kurubona no rukweto rwiza cyane ni guci bahita guci ya kamera mama izamuka ku ipanaro oya man surumva guci bado simutse sogisi amasogisi aya ngaya ni Nike bahita Nike numero ya mbere kora wumva ni koto Ma, aya ngaya na madorari 5. Aya na madorari 5 sa. Madorari 500. Kora ari konve yago. Eh wallahi. Kwazamutse cameraman ku ipanaro. Sino no rero. Tutu do penti. Ni za staff nyine zo za ziva DRC. DRC. Eh. Za ba kufitu. Kwaje. Bring. Yoni bring. Eh, yoni bring. Akakabaro nako akoze mu biti. Yago man sikukiri mu mutaramani bagize Kigali man yingi ni from Paris kangaka utazi kuvuga igifaransa nago akatunga kavuga nyine mu gifaransa bakita from Paris bakita bring mu gifaransa kwazamutse na amadorari 50 adorari 50 nago gahenze cyane ikech ko nahita nakakoreye kwazamutse kuri jump akira nguremere amadorari 50 mwabibonye shata de shata nimuroje akabarandemeye cyane kwagiye studios man studio mutwe ni ibintu birenze byatari studio twange batwita Louis Vuitton kindi jumper nazibona nyine zo nizase none se nimuroje akonombaye mutwe gasobanuye kangaka se mana kanyine se ni kangaka mani bakita cyangwa tu cyangwa noneho ndajya ngo wenda turi gutangira utubwire comedy ukina comedy nyarwanda nk'umustari nkabe nka nimuroje abantu benshi barakuzi ufite abafana benshi n'amafaranga bimaze kukugeza ku kirero nicyo kintu ugiye kwita utubwire amafaranga aranga n'iki konte bimeze bite iki kintu cya mbere byangejejeho ikintu byangejejeho kijyanye n'ubutunzi imana si byinshi se man surumva mana abanyarwanda barabizi tuba turi abakire yago mubizi yago tuba turi abakire ahubwo se yago mana kiriya gisista cyawe mana wazamuje nacyo kiriya gisista ngo cyakubwiye ngo ntabwo ukizi gutwara ngo yago gihoza se ngo ntagazi ngo no kugira gute ntabwo azi gutwara ngo no kuyobora ngo abandi bakobwa ngo bagira bate Oya reka dukomeze ku mitungo yawe nibyo byiza cyane. Mitungo mfite mitungo mane ndayifite mfite intuze mfite imyenda nkuko mane wajonde wabonye naje magaze byango by'amadorari mane mfite imyenda mfite imyenda mane mfite na telefone mfite imitungo myinshi musaza n'amantuzi tuba tuyafite ariko byo ntabwo tujya tubivuga mu itangazo makuru z'amazu Benzi ntabwo nayivuga nawe wayibonye musaza none se nimuroje umutungo uri kuvuga ufite ni ipantaro rinete gusa byonyine mani yago ndi umukire mani njye mfite amafaranga mani za miliyoni kabisa njye mfite amafaranga wowe urakumva rero ngo wowe uratugendana wumva wa waducika uravuga ngo fata ibintu birakomeye hano ukuraho ukuraho icyerekwa ibintu birakomeye hano kamera mama wibeshe ubikure ibintu ibyo bintu byawe n'umubinshiremo mana ako mani mufite turi muri televiziyo bro muri televiziyo bro bwira abasinzi mani rero yawe mana muziko muri kumombya bro nawe yago cheka kaga se kutkomi yawo se kutkomi Konazi gutwara abanazi kunyonga yago kwambara bakarisha cyo mu kibuno yago ariko yago yago mani bro
Hari ikibazo dufitanye. Mana ariko mumbarire mugaruke kabisa.
kuko murimo muranzengereza mana imwe muranyicira ibintu tu urumva kandi je ndi the top shot and the champion the Leo Hassler ya go for real waje musaza ah hey mana yago nyine ndi kubwira abanyarwanda icyacha amare cyabo amafaranga ndayafite mana banje mfite amakonte n'ibyana babinzi byabikuwa byana nyine bisukongera amafaranga ubu turishanga he kuba ngo tubaye minota itan ah semara duhimura tarimo mwadutumye icumi anga naga ari mu kabarani muri mana uvangire uvangire mana urumva cyo muri cyose cyabaje mama mana ubundi biraha cyama se bako na ubwo wabaze wabazunze minota demiri sana nta mafaranga nge mbari icumi nashiba wino ano mana abani ukomeje kiganiro yago mana abani ga mana baje gusebiza nyina amafaranga mbafite mana uva babwiye mana mukomeze kunkora gato urumva nge ndi Leo Hassler mana abantu benshi baranze nako nge nge nkunda kurakara tu Mano, musa wanje sinja nukana, murumva mwabakaritasi. Mano, narakara kukurakaza. Je sinja nukana musa wanje mwabakaritasi. Kugira umenye ko ndi seri mbwira ahantu ubwiherero buri nje mbenje. Ubwiherero se aha ngaha nshinzwe kuranga ahantu bajya kwirinda. Sibese nabwo ngo nabasinze, ubuse umva gore kunyifuza ibintu. Nabakinga mu ginako nje nukana. Ubwo ndi nabwo ubwiherero buri. Bana bikute na ni bifana. Bas bero ko mukomeze. Yako mbabari ndakunyi. Umva mani mujye mukora sinja mukora. Ndagusabye. Abantu bajye bakana ngo singuze. Ego nakuzi kuva kera ujye ukora kuri TV. Unanoshye none n'uko. Amatema yawe yenda guhura. Akora icyo bita squeezing of mental health and spinal cord. Oya funga umukandara. Agarwa tugenda utaduhaye bibiri. Habuze n'amafaranga ndabaha amafaranga bwo kujya. Nawe reka tukufotozanye. Nimura ngo muze akora iyo video. Nimuroje. Arabivi. Umunyarwenya ariko ikibazo ni kimwe. Asekeje kurusha ibyo akora. Yanze kwa nuko amenye. Sakari. Noi n'umusinya grace zaifi. Gaman gani mugenye twikore kiganiro tu. Nimugaruka. Nako tugaruka. Kome, murakoze. Kandi turabashimiye. Ah, kose nkawe. Yakwihutisha mano kugira abanyarwanda ku proje zanyu cyashya. Tubwire mana ibimwe mu bizazane mujye muhura nabyo igihe muri kuri set murimo mukina filime. Eh mana. Bura gukina filime ni ibintu navuga bizamo ibizazane ariko bitari byinshi cyane iyo turi gukora hari gihe nyine bijya bituvanga ariko ntago ari cyane nyine ko tuba dufite amafaranga birabikemura ntago bigorana cyane. Eh abanyarwanda benshi bakunda uburyo nsekamo bihangane abantu barandakaje ntago nongeye guseka. Kuko ni interview yonyine nabanjiye gukora mbabaye duherutse kubona ka video kayo kari gutrendinga muri ino minsi kari gitrend kabisa kari ako se abanyoka kamera nkubu gubu kuvanyoka kamera ase mane nuko gusobanuza ikimane nako bona ko turi muri mane nkawe wari kwa kwa kamera uri ne ba formatiras mane mu formatasi kino wantumiye ashira nawe ndikumva mutatwishimiye kanigende ninde wabishimira nuko businzi bwayo muvamuza mubanje by'abantu ari video yawe imaze iminsi iri gutrendinga uri kwikopesha mu baby musaza cameraman kiraho record dusubiriremo dusoza dusoza dusemo ikiganiro cyangwa se uburyo wari urimo usaba mu mugeni uri kwikopesha hano narashushe kuramu umupira oya nimo arashushe pe arashushe rwose ariko se wajye uba flexible man arashushe kuramu umupira nimo kuramu umupira rimwe Mano, oya, buretse kandi. Ariko se gushaka gupota itari ishuze. Mabibi. Umva, namwe murimo kundeba. Ndi amafaranga muri Gorilla Games. Ntabwo narinzi kuri kimwe, ntabwo narinzi kuri match yarangiye kimwe pe. Yewe that way, umva, namwe mukanda akanyenyeri, 8:78, urwego. Mutsindira amafaranga, umva, ni sure deal, noneho, ni munibuke gukoresha promo code igezweho, ariyo Clapton rimwe. Yewe, umva.